Ikibazo cy'umubyibuho ni ikibazo cyugarije isi yose muri rusange. Kera twatekerezaga ko ari ikibazo kireba ibihugu byateye imbere cyangwa ibihugu bikize gusa, ariko mu by'ukuri bimaze kugaragara ko no muri ibi bihugu byo mu nzira y'amajyambere, ni ukuri icyo kibazo gihari. Tugiye kurebera hamwe ubuhamya bw'ababyeyi batandukanye bahuye n'ikibazo cy'uyu mubyibuho ukabije ku bana babo. Ikiro 2500, ngiye kumukingiza agenda yunguka yunguka. Nguhaye ikaze kuri Rama Family, nkwifurije ubuzima buzira umuze, nkwifurije kugira amagara mazima, niyo ntego yacu buri munsi. Nguhaye ikaze nanone kandi ngushimira ko wakoze subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye by'ubuzima, bivuga ku bijyanye n'ubuzima no ku nkuru zitangaje ziba zarabayeho mu by'ukuri. Ubuhamya ni bwinshi. Njyewe nitwa Uwamwiza Daforoza. Mama Innocent. Papa, muraho? Muraho namwe. Yego. Nitwa Uhoraningoga Bosco, nkaba ntuye hano muri uyu mudugudu wa Karambi, akarere ka Rulindo, umurenge wa Busheki, akagari ka Nyirangarama. Usubije barambwira bati: "Rero ni ukugenda ugashaka umuterankunga ku buryo wagira 4 miliyoni." Sase nyamutwe nta kibazo nari mfite, yari umwana n'abandi, yavukanye ikiro 2500, ari umwana mutoya. Kongeye agenda amukingiza yiyongera, yagize amezi. Uyu mwana muri kubona yitwa Marita. Marita Niyirera ku myaka 10 gusa yari yujuje ibiro 100. Mwibaze namwe, ni uwo mu murenge wa Mururu mu karere ka Rusizi. Ku myaka 10 gusa umwana akaba yujuje ibiro 100. Ubwe ubuhamya batanga bigaragara ko bimujena, ngo hari n'abamubona bakamwita ikindi kintu cyangwa se ntibamwishimire nyine, nawe uko bamwitegereza cyane ngo bikamutera ikibazo. Muri iki kiganiro kandi turi buganire cyane ku ifishi y'ikingira ry'umwana, kuko bimaze kugaragara ko ababyeyi benshi batabiha agaciro cyane, ariko kandi burya ni ingenzi kumenya icyo ariya mabara avuga, umuntu akamenya kuyasobanukirwa, kwenteripureta ibipimo umuntu aba yabonye ku mwana we, kugira ngo nabona hari ikibazo abe yakwihutira kujyana umwana kwa muganga no kubaza nyine abaganga. Marita mu myaka 10 yari afite ibiro 100, ariko uhereye kuri iyo myaka 10 nicyo gihe mperukiye kumupimisha, ariko aho ageze ndabona n'ubundi byararenze kurutaho. Igihe muherukiye rero ni ibyo biro nzi yari afite, ariko birarenze. Ariko uriya mureba ni umwana wa karindwi.